Sheri ko cica yabura n'amasaha atakuze. Haje tukagenda. Nashoje ariko. Nyine ngwino tugende. Cyangwa gato tuvugane gato. Okay. Sheri. Ko numva mfite ubwoba. Ko wabiki? Ibi bintu umugabo aramutse abimenye koko. Ni umugabo nanjye nkabundi nta kibazo. Ufite ku buryo nzabigenza sibyo? Ahubwo ngiye icyo nshaka. Ndashaka ko tujya mu yindi etape. Ni umubano wacu ugakomera sibyo? Twatusengutse n'ibyambere tutaramenya ko twabikize. Haze ugomba no kunyizera rega. Ndakwizera rega. Rero nta mpamvu ariko mu kandi kanya ubwoba ko bakakaza. Aya. Rega umugabo ngo ari ikigoryi n'intare. Ariko rero nyine ugomba kunyizera sibyo? Nta kintu azagutwara ndahari. Nibyo. Okay. Ndapfuye. Kandi ndakunda. Ndakunda baby. Ndakunda pe. Ku buryo mba numva ntazi. Iyo nkutekerejeho mba numva ndi nko mu yindi si. Mbese nta kintu ntakora kugira ngo mbe mufite. Sheri nanjye ndahari ku bwawe. Kandi ntacyo uzamburana nanjye sibyo? Sibara ko mukunda. Ya ndabizi cyane. Ndabizi sheri. Ahubwo tugende ndabona amasaha yakuze. Ya ndaje tugende. Gusa ndumva nishimye. Cyane. Ushaka kubyumva. Iyo nteye kumwe kiriya gicucu cy'umugabo. Mfite umugabo w'igicucu w'ikigoryi. Mana. Muri uriya nzamugukiza. Ndumva ashaka kuba mu buzima bwacyo. Nkakibanye ko neza ariko kimenya. Imana yaramemukiye ko umugabo w'ikigoryi. Humura nanjye ndahari sheri. Ariko yarakoze kukunzanira. Ntukagire ubwoba sibyo? Akoze. Naho rero tugende dura amasaha yatujyanye. Baby. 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 Hello? D'accord. Wambwira umuntu waguteye inda. Umbwije ukuri. Babu. Barundi. Babu. Baby wambwira umuntu waguteye inda. Mu by'ukuri. Baba ariko. Icyo washaka neza. Zamura ijwi ariko nkumva. Wajije. Ibyo washakaga. Yego, nibyo nashakaga. Bigezeho rero. None se ubundi uretse ngewe cyangwa Babu nta wundi mugabo wigeze ukwegera cyangwa wigeze ugukoraho?
we. Okay, noneho rero umva igitekerezo mfite. Sibyo? Kubera yuko iyo nda ari iya Babu. Kandi Babu agumye hano yaduteza ibibazo. Noneho rero ndifuza yuko Babu yava hano akagenda akibana agakodesha n'amaze kuba umusore, ndamukorera buri kimwe cyose, agende yibane, ntago namwohereza mu rugo. Ariko icy'ingenzi ndashaka ko ava hano. Ntabwo ibyo bintu wabikora, ntabwo Babu yava hano. Banza ubitekerezeho neza nawe. Kubera iyihe mpamvu se atava hano? Iyi mbwa ziri kuvuga kangahe itanyita. Hello. Hi darling. Babe. Honey. Ça va? Yes. Baby bite? Ni byiza. Bana guhamagaye nkakubura manani. Baby. I'm so sorry, nari ndi mu kazi. Nanjye nkabura ukuntu ngufata. Ariko sorry kabisa. Urabizi ko ntajya kure yawe. Umeze ute wiriwe gute? Meze neza. Usuye nyine kirongora rinyishe nyine. Subiza. Reba mbano njye nyine. Mba ndano njye nyine nirwa njye nyine. Umwomagaye simubone igihe mushakiye. Kuko biriya bintu bizarangira ryari. Bizarangira ryari basi nka njye mbona umwana buri gihe. Baby, ibyo byose ndabizi neza. Kandi ndabizi neza ko ndo wawe. Uramfite. Inshuti ya mbere ukeneye hano. Njyewe baby wanjye. I'm so sorry nyine kuba ngusiga nkagenda, ariko si kuvuga ko aho mba ndi hose mba gutekereza. Urabizi ko uri buri kimwe nkeneye kuri iyi si. Ntabwo nifuza kujya kure yawe baby wanjye. Ndagukunda cyane. Urabizi ko nakubonye ngukeneye kandi nkubona nkushaka. Baby, I know. I love you. Mbabarire nyine kuba wampamagaye sinakwitaba. Ndabizi neza ko bigoye. Ndabizi neza ko nari ndi kure yawe.
ariko nanjye umutima wanjye ntabwo uri hamwe. Shiri nyine mbwira bizarangira ryari? Nta cyizere urimo kumpa, nararambiwe Mana. Uzi imyaka yose tumaze tuziranye, urayizi basi uyiha agaciro, wumva basi kubona njyenyine byo hano hari icyo biba bikubwiye basi. Ndabizi bebe, akababaro ufite ndakumva kandi nanjye ndabyumva neza, ariko ndagira ngo usezeranye ko igihe cyose nzahora ndi uruhande rwawe. Ibi byose ngiye kubyitaho, ngiye kubikemura vuba cyane, nkomeze kuguma ndari iruhande rwawe kireba. Thank you. Erega niwe mwana mfite bebe. Ego. Ya? Thank you. Niwe mwana mfite, nta n'undi muntu nifuza muri ubu buzima uretse wowe. Thank you. Ukunda mwawe. I love Honey, what? What's wrong? Baby, what do I think? Why? I love you, baby. I do. Baby, what? Okay. Honey, Yes. meze neza. Ise neza. So, baby, you told me that you're going to get divorced with your wife. So, see now, nakintu bumbwira, and you know, I live alone here. I'm always bored here. Nubwo nyine bigeze wowe n'umugore wawe ko bitarangira ngo bive mu nzira, tuzahora just duhura gutya nk'abajura. Baby, ntabwo njye ndindaye, you know that. Ntabwo nkeneye kuzajya mpura nawe nkaho n'iki. Baby, ibyo uvuga ndabyumva, ariko ndagira nkubwire ko ngukunda, ntabwo uri indaye. Umukunzi wanjye, umufasha wanjye, nta kintu ntakoze, nagerageje ibishoboka byose. Uriya mugore ndende w'umutega babu murumuna wanjye, ngira ngo ari buze kwivumbura, birangira ativumbuye. Sinzi ikintu ashakaho, na n'isanda ndacyategereje. Ariko baby, ndabizi ko one day njye nawe uzaba turi kumwe, uzaba uwanjye nanjye nkaba ndi uwawe, tukahorana. It's always one day. I know that, but when? I'm tired. I'm tired of being alone. I'm tired of everything. So just hurry up, and I want to be with you. That is it. That is what I want.
nta kintu ushaka ko ubishabana buri kintu cyose. Ntutume ndakara ibintu bizamuka mu mutwe, ntaza kuguteruka kubita kuri iki kintu nkagusandaza. Ikintu ngiye kukubaza ubwiza ukuri kuri buri kintu cyose gishoboka. Wari tumaranye imyaka 4, wabonye ko n'umugore wanjye no kumutera inda bidashoboka, turi kwa tubirwanira muri ubu. Mbwira umuntu wagutumye wongera gutera inda, ninde muntu wagutumye? Sobanura. Nikambwira ndagukubita umutwe kuri iki gikuta bakamusandaza, ninde muntu wagutumye? Wewe mbwira umuntu wagutumye. Sobanura kuri buri kintu cyose cyangageza ntabyo nzi. Mbwira umuntu wagutumye ninde? Ninde? Mbwira kandi wewe ukora uri mu biki? Simwe mbaza uri mu biki? Mbwira icyo ushaka kumbwira none. Ariko mazeroje uvuga ko urampaze kugeza ubwo umfatikanya n'umukozi. Ariko abagore bikiye mwabanye ufatikanya n'umukozi, usanze ura mukozi yambaye ubusa, usanze ameza ntaraye muri dushe. Nicyo kibazo kirimo. Mbwira ni iki nagukoreye gishobora gutuma unsuzugura byiza? ubwo mbese urarebye usanga ari ngewe ugusuzuguye. Wese waranyubashye. Inzira ntibwira umugenzi koko. Famubwire ubugambo nk'ubwo ntabwo yikeneye muri uru rugo rwanjye. Ibyo ngibyo nta na kimwe bindebaho. Njye ntabwo ndi umuntu wo guhura n'uriya mukozi, naze mbikubwira. Hanyuma nsanze buri mu biki? Ariko usanze yambaye iki? Usanze yambaye ubusa, usanze nta muntu wambaye, usanze ari none ugiye kumfata uvuga ati inzu yanjye nta hari ahantu ntemerewe kujya, hari naho ntemerewe kwinjira. Ariko uburyo ushobora wewe ndakwiyamye n'ikindi gihe ni gasupa. Ariko n'ubundi ngiye kurira umwana kakurusha umujinya. Ubwo niwe wagumye kurumbwira gutyo? Hari ikindi wumva ukeneye kumbwira? Wabisoje? Kwanza ngiye sinzi impamvu. Ndarambiwe. Ndimo ndarambiwe. Nje kunkurera. Ndimo ndarambiwe. Urarambiwe? Yes. Nanjye ndarambiwe. Ndarambiwe nta kindi nshaka ahubwo ndashaka divorce. Wow. Aho kantu uvuze ndagakunze cyane kuko utabivuze kera. Iki nicyo cyari gihe. Utabivuze kera wenda hari muri umuna wanjye kiranga tukabiganira. Ariko ubundi kamaze mubaza. Niye mpamvu yatumye wirukana baba? Baba ntibikure. Habe na ni gute baba? Ura n'umuryango wanjye. Baba ntibikure. Ntukazongere no kubigarukaho. Ahubwo ikintu kigezweho ni divorce. Ibyo bintu bya divorce. Ariko okay. Ni ntabya baba nkeneye. Uri umugabo cyangwa? Kwita witakumaye babu. Harya byose ni wabiteye. Hagarara hamwe urwana umugabo. Ntago ndi umugabo. None unaniwe ntabwo uri umugabo. Urasa neza, waje amaso yaravuye umutwe, none umeze neza, uratokajije. Usa neza. Reka nkubwire rero. Ibyo kwiriguye udumbaraje imbere yanjye. Nibyo kurya byanjye wiri unyunyuza imitsi yanjye. Uruhuhe. Bizakugaruka. Uruhuhe. Divorce rero iyo divorce upanze niwane. Nje ndemera kuri buri kintu cyose. Kandi bikorwe no nanga bivuga. Cyane. Cyane. Bose.
impapuro zihari ngiye kugushinga ngaho tumuka ugende